reka iki gice cy'akabiri tugishyire hanze kuko mbonye ko biri ngombwa ufite umugabo umunyamahanga twashingiranwe wa muntu warakoze pipi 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 oya di ubwo rero ndicara ndavuga ndicara ndiga ndavuga nti hano hantu ntabwo ndi bwinjira mu bintu byinshi cyane namwe murabibona ibiki se turi kubona icyo mutabona ni ntabwo mubona ko nishimye chez moi aha ni he turi oke mama ntabwo uri mu rugo rwawe rwiza mva ntumeze neza ntufite ubuzima shimira imana pfe nabirase mbivuge ndashimira imana n'abantu bati mbivuge ndabyo bivuge felicitations oya rahira babwiye sibyo ndayira aritegura iki umu bebe nukuri mbishimira imana petit bubeke kubera ko iki nacyo nacyo ni ikintu navuga ko ari nk'ubuhamya kuko we tried so many times twaragerageje muri icyo gihe gishize byari byaranze sinzi impamvu uyu munsi rero turi mu mashimwe turi mu mashimwe ashaka turi hehe amashimwe amashimwe aragerekeranye tujye kubona umwuzukuru kubera iki uyu munsi aribwo wifuje kuvuga kuri iki kintu rayira impamvu yagize cyane kuri mwese budukurikiye mwese bukurikira Host TV show nizere ko bumeze neza nizere ko mukomeye cyane nyagasana akomeza abarinde akomeza abanezeze muri mirimo yanyu yose kandi akomeze yinjire mu byanyu byose ngewe rero nkuko bisanzwe tuba dufite umuntu tuba turi buganire uyu munsi twasohotse muri studio twagiye hanze twagiye gusura umuntu abantu benshi baramuzi yitwa Raila abantu benshi baramuzi bamenye kuri social media mu biganiro bitandukanye byo gusesengura byo kugera gute n'ibiki n'ibiki ariko njye uyu munsi ntabwo tuje gusesengura ahubwo tuje kuganira abantu bamumenye kuri Host TV show hari ubundi buzima bamumenyemo butandukanye nubwo ndamwagiye mumubonamo mu bindi biganiro yagiye akora nyuma yaho Raila mbere yuko mvuga intro yanjye yagiye kuba ndende cyane ariko ndi no mu rugo rwawe wanyakire mu rugo rwiza cyane barimo baragenda babibona ariko sibyo kuba neza reka mbaguteje bakuneza kubazaza kuvuga kugusura mu rugo rwawe bazaza kuvuga ngo babonye oya ndakumenyesha yuko ndayila ngo babandi bajya ntabwo nari guhabwa mwe bajya bakiritaka kuri content z'abantu urashaka kuba neza yumva twaje gusura Raila mu rugo iwe I Kanombe njye ntabwo nicyo cyari kumpagurutsa muri studio zanjye cyakoze reka nkubwiye congratulations first of all thank you rwose ufite studio nziza pe tujye tubona ibyiza tujye tubivuga kuko ntashya arijya urabiza arezi ko byose bivugiraho ariyo ngo ndayi kimuna kasa mutwe ntashya iyo buriya iyo ubonye icyiza ku muntu ntukivuge nacyo ni ubusobanuro bw'ishyari cyane pe buriya umuntu nabona ubizi neza ko wambaye neza abandi bantu babikubwiye ntabikubwiye cyangwa ari n'inshuti yawe ntabikubwiye menya ko uwo muntu agufitiye ishyari buriya kuko ntabwo ashaka gushimishwa niyo oya ntabwo ashimishijwe nuko aguha iyo compliment ngo wishime niyo mpamvu atabikubwiye nta kindi kumurengaho ku buryo inshuti yawe utabona ibyiza biriho ngo ubiyishimire cyakoze mwe n'icyo iyo ukibona inshuti tubona nyine ibyo ikiza bikivuga nimba ntashyari ugifitiye sibyo bose pe ikiza ndabigushimiye urakoze cyane nawe rero byemere yuko ngushimiye ko uturi ahantu heza urakoze urakoze cyane wow haragaragara n'ukuri kubera imana duherukana muri 2023 na 2021 ra hashize igihe ashobora kwashize nk'imyaka ibiri mu buhamya natanze ndumva hari ahantu natanze nyine ubuhamya bw'ubuzima abantu babwiye ubuzima bwanjye uburyo ninjiye I Kigali mbabwira ko nabanje kuba mu nzu y'2020 ahubwo sinzi ukuntu nari nakubwiye ko nzakujyanayo nabwo tukapfa kuko burya biba byiza gutanga ubuhamya na fact ukagaragaza progress y'ukuntu uri kugenda kuko ntabwo ari ukuza ngo turire gusa
tuze ngo turira gusa tuba tugomba kuza tukanavuga ibyatubabaje tukarira leyo yego ibyadushimisha nabyo tukabyerekana kuko hari ubushobora kuba ari muri leta waciyemo cyangwa se mu bihe waciyemo akavuga ati ntarirarenga nanjye nzamerwa neza nimburi byari bimeze gutya ntibikaba byaragenze gutya by the way abantu mutabonye ubuhamya bwa mbere yego ngira ngo hashize igihe tubukoze kwahoze hashize imyaka 2 pe udashobora kuba musubira inyuma kwahoze mu bushake utabubona ashobora gukanda kuri link hasi akabusanga iwanje nibyo kabisa yego mukamenya what was going on byari ese kuri ya wamuganirira ko nubundi tujye kuganira kubijyanye nubundi nubwo buhamya ariko none nyuma y'ubuhamya turi mu mashimu ndayira rero abantu benshi ngende ndibaza yuko ndayira wanje nge w'icyo gihe ndimo bura buri tu yagenda bikoze atandukanye ndayira w'umusesenguzi giratandukanye abo nabarayira babiri batandukanye n'uyu munsi nabo tuje gusesenguza erega buriya hari kintu nacyo kirekanye clearing hari kintu abantu batajya basobanukirwa iyo uri mu kazi runaka wisanisha nako yego ariko ko we bibangamira mujye mumbabarira je m'excuse beaucoup kubera ko nuko nyine niko babyagenze kugira ngo mu buhamya bwanjye bwa mbere nagaragaje clearly ko ntinjiyemo deep kugira ngo ni ibintu nirinze cyane kandi nanashima kubera ko ngira ngo for now hari ntuza nyinshi zirimo zirwanya bira biganiro byo kwinjira mu rugo ugasesengura cyane ugashyira hanze amahanga y'urugo njyewe rero nshima Imana ko ubuhamya bwanjye uburyo nabutanzemo ntigize ngira ngo no kuwo kuwo twubakanye ntabwo byamukomeretse aramutse abwumvishe kuko sinigeze mvuga ngo ninjire mu mabanga yayandi atakuye kuvuga ariko hano kugira ngo abantu baze gusobanukirwa aho dukomereje nari navuze uburyo ki niciye mu rugo nkarwizirikaho imyaka 5 nkababariramo hanyuma nkaza kugera igihe nkizitura ari nabyo abantu ngira ngo bakapcarinze babigumisha mu mitwe yabo abantu benshi bazi ko ngo ndi umugore uraho ngo wiri gutwara abagabo babandi ako nako ndaza kukamenjo ninga babifatiyaho kuko tutakliyarinze ibintu ngo tubahe part 2 yego ariho nshaka kino nacyo nshaka kuvugaho kuko iyo mvuga ubuhamya jyewe mbashaka no gutanga inama no kubitekerezo byanjye abantu bafite imyumvire byo kumva ko ngo nimba umuntu adafite umugabo cyangwa yarasenye egare ahigomba araho wo gutwara abagabo babandi jamais ibyo ntibisibyo ntabwo ari byo ibyo bintu biri wrong kubera yuko buri wese afite impamvu zatumye asenya ari nazo muri buze gushingira ku buhamya bwanjye mukambwire se koko wasenye ufite impamvu cyangwa ntayo hari yenda hari n'ufite ibiremere birenze ibyanjye ariko nimba arageze aho yisetting a free akava muri iyo toxic relationship ntabwo bivuze yuko ayivuye aje muri intention yo gutwara abagabo banyu mushyira umutima hamwe rwose we dushakusanga ari wowe nk'umuntu ubivuga wenda ko yakuye n'icyo gikomere hari umuntu wenda wasenye akaza wenda akamutwarira uwe cyangwa se agatwara abagenzi be uwo rero niyo mpamvu mbivuze ntabwo kuba umuntu yasenye bisobanura ko aje gutwara abagabo b'abandi kuko hari n'ababatwara bubatse yego disi niyo mpamvu aba bajya batanga amakomenti muntuza ngewe abantu babifashe gutyo njyamo na komenti nyinshi zinkritika urindaya muri urindwa ndayo twara abagabo babandi nyamara uwo ubivuga ntanze nuko tunaziranye ntanumugabo turahurira twa turahurira ku mugabo ubwo rero reka iki gice cya kabiri tugishyire hanze kuko mbonye ko biri ngombwa ubwo twe twavuze uburyo ki narasenye kandi umuntu agera igihe agasenya bikagera akongera akabona andi mahirwe sibyo ntabwo nyuma y'ikintu runaka y'amateka runaka ariho filimi itayizingira none no ubuzima burakomeza you keep trying you try again exactly niyo mpamvu rero ku bantu mwabifashe gutyo muri buri buhamya natanze yego narasenye ariko mu gihe nasenye ntabwo narinje gutwara abagabo banyu nta nubwo natwariye umugabo rwose nta nubwo nabaye indaya nkuko mubyita nta nubwo ndi n'indaya kuko mfite umugabo ndubatse ari byo ngiye kuvuga hano duherukana mvuga uburyo ki ninjiye muri Kigali wa mugani wa baba ndi ngo waje kwikamya uburyo ki natanzemo ubu buhamya abantu musubira inyuma mu birebe mu buryo buri deep wa mugani nanjye navuga ko naje kwikamya kuko urwo rugo byabaye ibintu bibi cyane nari bimazemo imyaka 5 numva birandemereye nahagurutse na valisi yanjye irimo imyenda y'abana n'iyanjye gusa
ani kiko nakuye muri urwo rugo wahukanye ni valise yawe wenyine gusa nabana bawe mwenyine twenyine ko turi kubaha incamake y'ubuhamya bwa mbere ko bwari bumeze hanyuma nzi Kigali ngira ngo twashoreje ku kantu kukuntu nakoze saving nkoresheje akabido akabido kagasanzwe kavamo amavuta kakaritiro naragafashe ndagafunga umunwa ndagatwika ku munwa yego ndangije ku buryo nyine nta fungura ko niboneye urabona karakani yugafunze muri ubwo buryo kaba kamaje kuba sealed ntabwo wagafungura uko wiboneye bwari buryo bwa protection ya saving ngiye gukora kugira ngo yenda ningira akabazo mbonye yenda imyembira hisengo ngo niruka nkifungure ngo bwari buri kugira ngo mbikire ibintu bikomeye ku buryo bitanyorera kugafungura nyine bibe biri serie mvuga ati ngiye gukora saving iri serie ndagafata kabido ndagasiringa ku munwa nkwitukishije icyuma ku buryo umufundikizo ufatana na kabido nkatamo akantu gato ku buryo gashobora gucamo igiceri noti noneho muri bwa buzima nari ndimo nubwo bwari bubishye ariko nari mfite ubwenge nkajya najya guhaha nkavuga nimba njyanye 5000 ndiyeranje nsigarana ibiceri ndibuze kujugunya haha uko hari igihe ujya guhaha gusigarana nk'ibiceri 100, 300, 500 igihumbi se agapfubusa kuko ubona arandagaye hariya buri amafaranga iyo uyareba abari kukurya kubwira ati mvanayo ariko nayajugunye ha hantu ntabwo mba nkiyareba ntabwo nayatekerezaho narayafataga rero nkajugunya muri ka kabido nabaga nari nagashyize ahantu nta muntu wahabona nta n'umuntu wakageraho ndasevinga ngera ku 300,000 ibi bintu narabisobanuye ari byo byamfashije kuza i Kigali mbitangiraho ubuzima ibi rero sinshaka kubyinjiramo cyane ikiganiro kitaba kirekire murasubirayo mujye kureba ako kantu impamvu nka mentioninze nuko hari abantu benshi bavuze ko kabafashije abantu barebye buriya buhamya bavuze ko kabafashije uburyo bwa saving ko nitujya tuvuga ibintu byatubabaje tujye tunavuga ibintu byafasha abantu ndanabyishimira ko icyo kintu abantu benshi cyabafashije ko hari n'ubuhamya bwanjye hari abantu bwafashije pe hari umudamu aherutse kumpamagara arambwira ati uziko ka kantu wavuze ka kabido ka saving kamajije kunyuzuriza iduka kanyujurije iduka uwo mugabo nta kintu nsuzugura yirwaga nkubita nk'ingoma y'abaporoso ngo ntacyo mfite nkora ngo ntacyo maze ariko ubu rwose bumeze neza ati kubera ko tubaranyubaha rwose bivuye atubaranyubaha kuko abona ko nanjye nifite yes ubwo rero mwabagore mwe mwigire muhere kuri ako kantu yenda niwe natanga igitekerezo nacyo mugihereho bigende neza so ubwo byaje gukomeza nababwiye uko ninjiye mu kazi k'ubucuruzi imyenda ninjiramo ntabishoboye yego kuko urumva nari nturutse mu ntara ndaza ntangira utazi ibintu bivuye niyo bigiye kandi ugomba kuba i Kigali ntangira gucuruza ibintu rero nagiye kurangura njya kurangura mu Nyabugogo Kimisagara ndangura ibintu byo mu ntara rero hari ibintu by'amarenga bakoresha barangura sinzi ubu nimba ariko bakibikora kuko maze igihe kuko haba hari akavuyo n'akajagari ntiwavuga ijwi ngo uri kuranguza yumve ni ibintu bagira gutya ukagira gutya ngo gutya ngo gutya bivuga ngo nibyo bimenyetso bifite ubusobanuro gutya ni 1000 gutya ni 500 gutya ni 2,500 3,350 hari ibindi bagira gutya narabyibagiwe ubwari nka senti ibyo bintu rero ntabyo narinze nako ni akajoke ngiye kukanyuzamo nk'akajo bigaragaza struggle nubwo naje ninjiramo gutyo ntibyari struggle ntabwo ari ibintu byari byoroshye oya birumvikane rega reka nkubwire urumva kuba wari uvuye muri ubwo buzima bubi ugahita winaga wari ubabaye urakomeretse mu mutima nta bushobozi ufite ufite abana ufite iki kandi ibintu byose ugomba kubikuri ku mutwe ntabwo ari ibintu byoroheje rero naraje muri bya 300,000 rero ndaje ngeze i Kigali nkodeshamo inzu y'20,000 veni zanjye maje kuzikodeshamo natanze amezi abiri hasigara ngahe 260,000 260,000 nkuramo ayo kujyana umwana ku ishuri umwana mukuru we yari ageze kujya ku ishuri nguramo n'ibyo guteka n'ibyo kugira kuko naravuze nteka nkore storage nibura mu gihe ndi gutekereza ikizambeshaho mu gihe kizaza mbe nta nzara mfite kuko iyo ufite inzara ntutekereza neza nabanje gukemura ikibazo cy'inzara nikura mu nzira nkemura ikibazo cy'inzara nkemura ikibazo cy'inzu ndavuga mu mezi abiri ko biri kose nzaba hari ikintu mfite gifatika
ndangije rero nsigarana ibihumbi ijana mbere n'inyuma ndicara nkaraga ubwonko ndibaza mbere n'inyuma ibihumbi ijana birankorera iki njya mu mujyi ngiye mu mujyi njya mbanza gucana ariko nari narahenda avuga nti mu buzima mu kigano natanze cyashize muri part 1 navuze ko hari muhigo nari nahize y'ijambo ribi bari barambiye umugabo wanjye wa mbere yari yarambiye ko ngo mvuyiwe nabi ndahya nkajya ku muhanda bakajya bansambanyiriza 200 ngo nkaba ari bwomba uwo mbigoro ndawuhiga ndavuga nti bishoboka ko icyo kintu kizambaho urumva kandi sinzikorera gataro mwene muze ibyo bintu bibiri kandi nzakora ibindi nzakoresha imbaraga zindi n'ubwonko mu bundi buryo ariko ikintu cyo kwitwa ngo indaya banshinjije baranakinyaturiraho icyo cyo uwo muzimu ndawukubise ndagereye uwo nguwo nugende kandi sinzikora na gataro wawe ngiye mu mbuto barambwira tudafite frigo nta kintu byakumati kandi naho renti yonyine ntabwo yahura nayo mafaranga urumva umuntu nagishaga inama namubwiza gukuri igishoro mfite ni mfasha kintu nakora arambwira ati kire kugiye kwikora ni god forbid gye nikora gataro atujya kwikora gataro ireka reka reka ntuzabaze nari ibintu bibiri nasezeranyije imana ko bitambaho kwikora gataro ni nijambo ribi bambwe banya tujyewe icyo cyo ntikizigera kinabaho yego ubwo mba ravuye subira mu rugo ndongera ndatekereza bukeye nsubira mu mugi nanone njye ahantu mu gikari ngira ngo bo baragisenye ahantu hari hazwi cyane bacuzaga imyenda njya kureba ahantu ndavuga njye kubaza amakuru negera umuntu ndamubajije amakuru arayanyima buriya ngo ntabyo Kigali by'ubuntu ayanyimye ubwo bisa nawe kwishyura ndavuga nti reka mugurira ndamwegera nti mpipantaro nguri nguri pantaro kugira ngo ampa amakuru gusa arayampa arambwira ati kuko nabonye akazu yari mu muryango urimo abantu benshi abanishane hano murakora pe nubakiriya bangana gutya ndireka nta bakiriya bose n'abacuruza bangana gutya ndangiye kumenya ibyo none se hano hantu muhacururiza mute ati ntubona utu tuntu tw'utuhetajeri hari igihe umuntu aba afitemo akabokisi kamwe cyangwa tubiri none se akabokisi kamwe ubona atangiye kumva ko hari aho nakwiseseka akabokisi kamwe ni venti ariko burya siko byoroshye naragiye none se ntahantu zihakodeshwa aranyereka anyeretse ndangije mvugana na nyiraho arambwira ati ni 20 nta mezi abiri ubwo nangahe kuko nashaka guhuza amezi abiri y'inzu nishyuye n'amezi abiri yo kuba watangiye kugira ikintu ukora arambwira ngo ni 40,000 ntacyo namushubije naratashye ndagenda muri bya 100,000 njonjoramo inote 6 zishyashya buriya kudiringa n'umuntu mu magambo gusa ntabwo bikora uze nereka nze mutega amafaranga ndebe ko yasimbuka ubundi aho hantu amafaranga aravuga niba ushaka kugura iki narazanye nkajya ngira bakavuga ati ubutaka se reka ajya mwerekana ajya mwerekanya murata imbere nini koze ntabyo wambwiye 40,000 ni mva rero amafaranga urayabona aracyari mashya nzanye 30,000 amezi abiri urayemera cyangwa ntabwo uyemera kandi ubu ngubu n'imbuto nayemenye ashubije mu mufuka yayabonye ubwo nk'ubwe bwamweretse inote 6 ntabwo bwamubwira ati sambwira ati zana ubukaramu n'ipapuro twereke dukore amasezerano tuba dukoze amasezerano y'amezi abiri ndangije ubwo buracya rero ubwo hari gahunda yo gusubira kujya kurangura noneho nsigaranye 70,000 mbaza umuntu hafi ati none se murangurira usigaranye ahubwo 60,000 oya ni najyanye 30,000 umva najyanye 30,000 yo kumujijisha kugira ngo anaturire ku icumi ndangije arambwira ati niko se ati ndabaza uwo muntu ati murangurirahe andangira isoko none se murajya kurangura mwanjyanye nanjye nkajya kumenya aho murangurira mukanafasha ngo uratwishyura angahe se 10,000 nyabaze mbona ni igishoro navuze nti wapi nyereka aho mujya kurangura nibwo rero nagezeyo nshangwa na bya bimenyetso bimwe nababwiye ngezeyo nkabona bamwe baramanika bati nkabona bari muri ibi narahagaze ndabanza ndiga wa mugani wa yamvuga iri hano kuri YouTube ngo ucara wige narahagaze njyewe ndiga nkabaza umuntu uti biriya bakoze ni ibiki arambwira ati biriya bivuga iki arambwira mu minota 30 nari menye icyo bivuga nanjye bajya bamanika nkazamura sha ntangira kwishyura amafaranga menshi umuntu ndi iruhande angirira impuhwe arambwira ati none se kuri kwishyura amafaranga menshi adahura n'ibyo uri kugura arwa mbere nishuye mu bintu ndangije ubwo ndamubwira nti mfasha rero
akajya none hamfasha kurangura niki ndangura ibintu bibi ubwo amaze yarenze inkombe arambwiye ati none se kurangura ibintu by'abantu bo mu ntara ntiwambwiye ko uruwe Kigali narabijyanye ibintu biranyica neza wa mugane wa iyo teme twita iyo utagurishaga bitoya ngo byakwishye biranyica mara cyumweru ntacuruza ariko cyacyumweru nkajya nicara sinigeze ncika intege narice nkajya ndeba abandi byo bacuruza nkareba baracuruza ibintu bihengamye by'ibigoruje by'ibikropto bwarakiye bya bintu byose ndabipakira njya kuri YouTube ndiga YouTube buragira umumaro njya kuri YouTube ndeba imyenda y'abafashionist ndeba ibintu bikase byo gihe ndi kubyita ibyo nyine kuko icyo gihe ntabwo narize iyo byita za crop top uko hari abantu babigisha ngo bakerekana ukuntu umwenda ushobora kuhindura mu ndi nagendeye umutaye ntuzi kudoda ndabizi ubu nguhaye imyenda wamenya uko uyindodera ntinabishobora buriya ngiye kujya nkubwira umwenda umbwira uko udoda sinanze ko byitwa mvuga fata iyi shati kata haya amaboko ukate nuko ukate na gutya usigaze ikintu kimeze nk'ijipo ushyiremo intuza plastike hanyuma bikatire hano ubundi mpereza yarabi cagaguye bya bindi mwishyura ibihumbi 10 ndangije arampereza ati genda nageze imisi ibiri bya bintu byose byari biguzwe ibishwako muri icyo byose bari barimo subira noneho ntangira kurangura ibisa nka bya bindi na kase oya Kigali nibyo bintu umwambara ntangira kubona gurishije ibyo bintu mbabarire ariko yaraberewe yaraberewe nabyashakaga ibiciye ahandi hanaho nshuti yanjye naracuruzaga ati karaturika ubwo ntangira kuba utera imbere akereka ibyo yanzuye ibihumbi 20 nongeye kuyibamo sirekereka mvamo njya mu nzu nzima ndagenda nzamuka nzamuka biza kurangira ntangiye kubona ibintu by'ubucuruzi bijemo ibibazo mbivamo njya mu kazi aho kuko genize finance muri kaminuza aho nari finance officer simpavuga kuko ni kampani ntagomba kuzana ku mihanda usibye kubona ko nakavuyemo undi rwiyemezamirimo ndikorera abantu munaneza imbere kamboneho umwanya wo kwamamaza umfite company icuruza amawota hita ikoresha imirasire y'izuba abantu mufite inzu rwose nabahera no kuma install mukajya mwishyura mu byiciro ifite litiro ijana 50 ikoresha imirasire y'izuba ushobora kumarana iminsi ibiri ubushyushye tuguha garanti y'imyaka 3 kandi tukanakuhura installation ku buntu ugihe abandi bishyuza 250,000 installation ariko twebwe mukora installation ku buntu zeru karindwi umunani umunani gatatu gatanu icyenda gatandatu icyenda rimwe nimba nta shyari mfitiye unteze imbere nk'uyu mwitarayira urumva ubwo ngenda nzamuka gutyo bana bwo niko bari imbere ndi muri sitarago zo kurera n'iki ariko sinacika intege ndakomeza akazi nagiyemo sinahembwaga make singomba kuyavuga ko si make yarantunze mva mu kazi nzanze urumva z'amafuti nzivamo ntangira kujya mu nzu y'ibihumbi 200 inzu nziza rwose ntangira kuba umuntu hasa neza nyine afite gahunda ubwo rero nibwo naje kwiha amahirwe urumva nari ntangiye kuva muri stress z'ubuzima nibwo navuze ntireka noneho niha amahirwe yo kongera kujya mu rukundo Okay, aha rero buri gihe niho nari ntegereje buriya bira bya mbere byari byiza aho wari ntegereje aha ubundi nkuru z'urukundo ariko nigira mu rukundo nuko wiha amahirwe mwana wanjye urumva nagerageje inshuro nyinshi nkagerageza ibintu tugashwana kubera urumva buri umuntu wabaye depressed yego wababaye kuko sindi buze mbabwire ngo pango nahuye n'umuntu ngo ariwe ndi kumwe n'ubu ngo rwose naba mbabeshye nibyo nakundanaga n'umuntu tugapfa akantu gato tugahita dushwana ugahita uvuga utuyu nawe araje mbere nka wa mbere tugakundana n'undi tugapfa akantu gato tugahita dushwana biza kurangira mvuze nti ibi bintu ndimo wapi noneho reka mbanze mbe focused menye icyo nshaka uko nabonaga maze gukora break up nyinshi n'abantu bavuga ngo banza ntazi icyo nshaka banza njye ufite ikibazo kuko urumva wasangaga n'urugero buriya akenshi iyo wavuye mu rugo watandukanye umuntu mugahura ukamuganiriza ati natatandukanye n'icyo atagufatirana muri icyo cyuho agashaka kugutwara muri bwa buryo bw'abantu benshi batekerezamo umugore watandukanye aba ari ikirara cyangwa akeneye no kumusambanya bikarangiriraho n'icyo kintu abantu benshi twapfaga
avuga ntari kubanza mba ntababwije ukuri ngo mbabwire ko ndi serious ntakeneye ibintu bye none wenda n'ubuntu wakoraga ko nuracyari mutoya bako nyine umwana uri kucyaho umeze neza cyafeshera kabata Ndabanirekanze ntekereze nshaka icyo ndebe icyo nshaka kutana nashyiraho age limit ndavuga ntubu ngubu reka mve mu bantu bato bari mu rugero rwanjye nge mu bantu bakuzuhanza bo batankinisha umugabo wanjye ni umuntu bo sumusaza cyane ariko arakuze urumva ariko ndamukunda nabara nkunda ufite umugabo nubwo ni wowe uri gutuma ngo se kwashinga kwashingira ni wa muntu ubara koze bibi pipipi oya Did you ever did you ever What? Kuko abantu twateretanaga wasangaga ari muri 38 32 wasanga turapfa icyo kintu itakagashaka ni wa muntu dukore for fun urumva byo kwishimisha birangira icyo kintu kikanjya mu bwonko avuga ni wa mu zimubanya turiye urankurikiye bikantera byarandakazaga ibyo ukumva nyine umujinyira kwisha umuntu yanyatura ko ngomba kuzaba inda kuko nshora karabaye kabaye Ya, ikandakaza. Nabona nta cyerekezo ufite cyo kuvuga ngo tubane nkumva biramba. Ndavuga ni abato mbavuye mareka nigire mu bakuze. Tungeyo ndashaka kubaza guhera kuri kanseri. Umuntu ukuze. Imyaka 20 ningahe? Ndavuga ni noneho abantu bakuza akenshi b'abanyarwanda bo usanga bafite ningo, bafite abana bato. Nabwo reka mve mu banyarwanda iyo nayo ni ntuza ni principe nari nashyizeho ya reka mve mu banyarwanda nge mu banyamahanga ku buryo nta mugore uzaza kumpagarara hejuru yego ngo ntwaye umugabo iyo principe nayo nyishyira wanya approaching uri umuntu urwo umunyarwanda ukahita umwigiza inyuma aku rejecting finally rero mora n'umugabo wanjye ah turi kumwe mu banyamahanga ubako no ngutigura oya mbagahure oya nacyo turakivuga nta kibazo cyo bitwaye none se ko ari ni love story nuko turi kwibirwa n'umuntu umwe nta cyo bitwaye eh umugabo wange rero twahuriye muri resto aha eh twahuriye muri resto aha nari ngiye kuri ranch aho nakoraga njye kuri ranch hafi yaho tubahurira nawe yahaje yarakire na mushyashya mu gihugu biba ngombwa yuko hari ibyambaza byo kunsobanuza urumva simbizi nimba yarabimbajije kubera yuko yankunze yenda ashaka kubona ayo mahirwe yo kumvugisha ariko simbizi nabwo nimba ari n'umugambi w'Imana washakaga ko bihura ariko bumva byatangiriye aho duhana nimero yenda reka nguhe nimero mpe nimero Nje nkubaza umfashe no kumenya igihugu yego ya ntacyo bitwaye uri umwe n'igihugu mwiza unafasha abakiganye baba bakibonye mu bwo bwiza nibyo kubagira kubayobora kuba ntacyo bitwaye ni muri uwo murungu giye numvaga nari ntaraza muri nari ntarabitekereza ibyo bintu uko tugenda tuvugana n'iki bakarintumira kuri ranch tukamira kuri dinner ntangira kubona ko bya bintu nago bisanzwe ubona n'uwatajya kuza bose se none umuntu utangiye kuvuga ibintu bona ntago bisanzwe ntago ari wa muntu urimo guhita nkururira mu gitanda urumva turyame waje kunsura abandi batwapfaga ko yashaka kunkurura mu abandi bari kukuhamagara kukubwira ati ko utaza kunsura ko ndi genyine se ati se ko imvura iguye nta kuntu wansura ndavuga ni umuntu ashobora kuba ari umuntu muzima nimba ari umuntu wifuza kumenya amakuru yanjye amateka yanjye akabyifuza kubimenya atabanje kunkururira mu gitanda uyu muntu ni muzima mu mwanya nabantega amatwi mubwira ubuzima bwanjye ntaho muhishe yo byose hasi ndabinditwe gutatubwiye ndabimena byose
ndavuga nti wowe mbibwiye ni umuntu umwe nta nabazi tuziranye bazajya kunsebya reka me n'umuceri narawumenye kuri we ndamubwira icyo gihe arababara ndabibona ko ababaye abyimba umutwe arababara wari wabona umugabo babara kanarira yarababaye aranarira ndavuga uyu muntu ibintu byanjye bibabaje akarira ntajya ndira ntajya ndizwa nabyo kandi ari byanjye uyu muntu sinzi banza ari marayika unyoherejwe n'Imana yego tukomeza muri ibyo kajya afasha ukaminama akambwira gerenza gutya n'iki n'iki uri umuntu yatangiye kugwa inama z'ubuzima nta kintu mutarahurira mu mashuka nkuko abandi babigenza kuri abantu banahurira mu mashuka gutyo gusa akenshi nta bindi bavugana ibyo nyine bakanahurira mu bintu by'ubusinzi mu bintu by'iki nta kintu bahuriraho we yamaga ibitekerezo bizima inama nzima amarangamutima yagiye none nange we yarabanje kurura amarangamutima yanjye yari yambaze buri abantu bakuze babaza ubwenge yari yambaza ndeba mu bwonko aravuga ati uyu mugore yarakomeretse ntabwo ndi buze kumuzana ibintu by'inka yarembye gutyo gusa banze ngura umutima we buriya rero ngo uyu ushaka umugore ubundi ufatira ku bana aho niho yahereye kandi wari ufite abana babiri atangira nyine kwita ku bana banjye akajya ambaza abana bameze gute mbere y'uko ambaza ngo meze akabanza kumbaza abana kandi icyo kintu koko ngo abantu umutima w'abagore uba ku bana nta handi noneho njye ntangira kumukunda ataranabimbwira kandi rero ntabwo noho bimwibwireye icyo cyo ndakibuka ariko noneho umutima nkuruma amenyo ndavuga nti mateka atisubiramo bitaba nk'ibya mbere wa mbere nawe bimwibwiriye abyurira arankomeretsa ntabwo biri bukunde ndamureka ntegereza igihe cya nyacyo ko azabivuga ibyo bintu aza kubimbwira ariko abimbwira ameze nk'uworosora wabyukaga ntiwari watinza nari ntegereje uyu munsi mwari muri he twari turi kuri deti nyine mwasohotse wambaye neza nawe yambaye neza niyakije urumva iyo watangiye kwumva akantu ku muntu uramenya n'imyenda y'i Kigali utangira kugaragara neza ntabwo ari ugupfa kuza ntabwo ari ugupfa kujya imbere ya kurashi uko wiboneye ugomba kugenda usa neza neza ko mubyumviyeho kubera ko ugenda mu mizirima icyo twakoze twashatse umusheri aradushyingiranya imbere y'imana byo kugira ngo yenda nitunahura jyewe nta cyakibarwa imbere y'imana ibyo bintu bigira ibanga n'izindi porosesi zose ziba mu ibanga ndanavuga nti umubano wanjye ndawugira ibanga si uko ntabwo nshingiro wa kakanya ashize igihe ariko nabigize ibanga mu mpamvu zanjye bwite zirimo no kuba nakwevita babandi bankomerekeje babandi bumvaga yuko ngomba kurangira ndi ku muhanda buryo umuntu wakwifurije icyo kintu ko ugomba kurangira uri hariya uteze ngo 200 ntabwo yakwifuza kugira urugo ntabwo ntibishoboka ibyo bintu rero narabihishe ndemera abantu baranuka banyita amazina ariko sinari mbyita kuko ngiye kunyita icyo ntari cyo mpite mboneraho n'umwanya wo kubwira abantu kuki mukunda kwita abantu ngo ni indaya indaya nicyo gitutsi muba mubona ese ndi kumbwa niba byavuye nta kintu biba byatangiriyeho rera nyine kuki umuntu ashaka na appearance buriya hano naho reka mpavugeho buriya njye mfite ukuntu ngaragara gutya reka njye ndeke kwivugaho mvuge muri rusange hari abantu ushobora kureba gutya ukabona ni marayika murinzi wanamutse ukabona uwo muntu nta kibi cyamuvaho ariko ari we ivo ari devo rwose ari we munyamabi umenya ibintu akora ubona ufatwa n'umutima ugapfa noneho hari n'abantu ureba gutya ukamureba gutya appearance ye ugahita ushyiraho umwanzuro tuyu muntu n'uyu ni indaya byagenda uko byagenda kose ndabyanzuye rwose pe iki kintu cyo kwita indaya ndibuka niga segonderi abanyeshuri twiganaga hari ndi nko mu wa kane gutyo mu wa kane mu wa gatanu babitangiye niga mu wa kabiri batangira kuko nari shapu urumva nari shapu nikundira ibintu byo gusirimuka nikunda gusa neza
icyo kintu rero cyo gusa neza nimba ari umuco w'abanyafrika nimba ari uw'abanyarwanda gusa bahita bumva yuko uri indaya gusa neza egare kuba wabaye indaya bakajya babinyita noneho bikambabaza bikandiza bikambabaza kuko banyitaga ibyo bintu nyiri n'isugi hakoshye mana uribaza kukwita kuri indaya ukiri isugi umvubwo buribwe abwo abantu nibasha gutuma wabanayo reka rero mbwira abantu yuko icyo gitutsi ya ntabwo ari cyo kirenze watuka umuntu kugira ngo wababare kubera ko indaya usibye abantu bubujije twebwe twifitemo no kwitiranya inda indaya ntabwo ari zitega amagana bariya ni mpita mayibobo bariya ni mayibobo ntabwo ari indaya indaya nyandaya mwinjire mu mateka y'isi kaduhere muri Greece sindimo mbamamaza ariko ndashaka kubereka ikintu muba muri mututse umuntu ko ari umuntu uri nacyo nticyakamubabaje kuko uri indaya nyandaya mu mateka y'abagiriki na hehe n'abandi indaya zagiye zifata ibigo zigarura ubwami zigarura iki urumva kuko iyo umuntu atari bo bandi nyina bo ngabo bavugaga ngo magana ni iki aho ngaho wenda bari barakwatuye uwo bakoresha ubwenge akoresha iki urumva ubu ndashaka kugaragariza abantu yuko icyo gitutsi atari ikintu watuka umuntu ngo ababare aba ari nacyo urumva aba ari n'icyo kintu ashobora kuba ariyo ariko yo mu rwego rwo hejuru ariko akumva ko we ntacyo ese umuntu wabigize umwuga kandi bimwinjiza amafaranga menshi icyo kintu bakimutuka kikamubabaza ntabwo byamubabaza kuko nyine ni akazi ariko nanone twebwe rero biratubabaza kuko tutabiko kwibaza umuntu agutuka ikintu kitari cyo birababaje kikakubabaza ariko as long as utangiye kubimenyera n'ubundi uravuga ati si bya bindi bahora bavuga ukumva ntabwo byitayeho icyo karagaciyemo njye nkunda kuvuga inkuru nshishamo n'utundi tuntu hirya no hino mba nabonye cyangwa numva ariko urumva no kubyagenze ndashyingiranwa ndabiceceka ndyuma umva ndyumaho ndyumaho wanabimbaza ntireka reka hari na rumazi ni ubwa mbere ariko hari rumazi hari ibiganiro byagiye bikorwa n'abandi bantu abantu bakaza ati rayira umugabo yamutaye rayira bamusize umugabo ibyo barabivuga kenshi kuri za YouTube byaravuzwe ariko ndicecekera buriya ikintu ukireba nyine nka sinema tuvuga iyo ndi kureba sinema y'abanyamerika bari kwicana umuntu akarasa undi agapfa ntabwo mvuga ngo ndire ngo ngurupfu kandi ari sinema nyine nawe uri kumvugaho ikintu kitari cyo mufata kuri gukina filime niko bimeze ntabwo nababara ariko ni ibyo umuntu kuvuga ikintu kitari cyo byakagombye no kubabaza umuntu ya ubwo rero bigenda gutya ntabwo ndi bwinjira mu bintu byinshi cyane namwe murabibona ibi ni cyiza turi kubona si cyo mutabona ni cyo ubona ko nishimye kubera iki munsi aribwo wifuje kuvuga kuri iki kintu rayina impamvu mu nyuma y'imyaka myinshi cyane ikintu warakigize ibanga kandi ari inkuru nziza donc kubera iki ngira ngo ubuhamya bwa mbere kuva nabutanga igihe nabutangiye n'aka kanya umwanya mpagazemo utandukanye n'uwo ntari mpagazemo kiriya gihe kiriya gihe izina ryanjye n'izina ryanjye ry'ubu biratandukanye yego ni ukuvuga ngo aka kanya izina ryarazamutse abantu baramenye kandi ntabwo nshaka ko icyo kintu kibaguma mu mutwe gutyo yego ari nacyo buririraho kugira ngo ejo yenda nzisange muri resto runaka umugore ahita atangira gukura umugabo we ati bayo batagutwara just kubera gusa ko yego yakubonye agahita avuga ati uyu nguyu ati uyu we yarabamaze yamaze abantu babandi ndabajyana mbagerekeranye ko mfite uwanjye ndakira niko wowe ufite ndamushyiraho undi ntabwo arya poliyandiri mu rwanda niko babyita nako ku bagore ni poliyandiri ngira ngo abagore bagira abagabo benshi babita abapoliyandiri harya babita gute ni poliyandiri poligami ni ku bagabo poligami ni umugabo ufite abagore benshi ngira ngo umugore ugira abagabo benshi nubwo muri afurika ngira ngo hari ibihugu nabyo bibiyemera bafite iyo mico umugore yemerewe kuba afite benshi cyane wemerewe ubu hari ibihugu bifite imico ni muri hehera mumfashe muri komenti munyandikire hari ibihugu mu muco wabo bemera ko umugore agira abagabo benshi nk'uko nyine abagabo tuzi ko muri rusange abagabo batunga abagore benshi hari n'ibihugu rero mu mico yabo bafite usanga ngira ngo no muri kenya hari inkuru yigize kurwa kuri afurimaxi nimba ari muri kenya bagaragaza umugore washatse abagore nimba ari bane
okay ariko biba biterwa n'ubwoko akomokamo ehe okay bwo bishoboka muganga biterwa ngira n'ubwoko umico yabari barahari rwose bababyemerewe n'imico yabi byemera gutyo eh ubwo rero rwose mutuze ntabwo twegwe mu Rwanda na periyandiri ntihari kandi nibwo yabihari je ntabwo kitejwe niyo gufata abagabo bageretaranye yego ufite aramajije sibyo eh niyo mpamvu iki kintu nyi clearinze kuko nagiye nkomeza kubona abantu muri comment yego byarambabaje ariko bigira igihe mbona ibintu bisanzwe ni nko kubona wa mugani filime yukireba filime za bwa mbere utaramenya ko ari filime ugira amaranga mutima abona bisha umuntu ukarira ati burakukura muntu azizi tubaramwisha dise ako iyo ugenda umenyera filime menya nyine ko ari ibi kintu bakirinye ibyo rero umuntu uka niko nange narabimenyera mbifata nka filime urabinuka mvuga ndise nimba ntari yo kuki byambabaza urumva kabifata uko rero warumbaje ngo kubera iki kintu uhisemo kugishyira hanze ubu yego ni muri uwo murongo urumva amarije kumenyekana the public figure ndazwe njya njya ahantu nkabona abantu benshi ngo urayira urumva kugira ngo umenyekane umenye ko abantu bakuzi benshi bakuzi nuko wisanga ahantu ukabona nta hantu wakandagira ngo bave nta muntu utakuzi iyo rero wisanze kuri icyo kintu kandi hari abantu bafite ishusho runaka mu mutwe wawe ubushaka gukuraho iyo confusion urumva y'abantu ngo wa muntu twara abagabo yego wa muntu umeze gutya usibye yuko nufite umugabo ashobora kumutwa nabivuze nufite umugabo ashobora kumutwara yamugerekeranya da ariko reka mbakuriyeho urujijo mwabantu buriya abagabo banterese nkabangira nibo bantu bantangira ubuhamya yego eh ariko muze kwihangana mushyire makano mugashyiremo rwose mugatreke muze bamuti uyu mugore yaratu yaratuzengereje cyangwa yaratukatisi rwose ari yakuru niwe wakinnye filme yanditse yitwa ngo bad cover good content sinibuka neza titre ya filme yuko byitwa bad cover ibintu nk'ibyo ariko unubona igitabo ukabona umufuniko wacyo binyumuranduye kuko ubonye ariko mw'imbere mu gitabo harimo inkuru nziza nziza yego sha ntukareba umuntu ngo umuburebere muri appearance ya makeup muri appearance y'uburyo yibera umusirimu ukuntu ari sharp bituma ukarasa muri icyo cyiciro kuko dufite indaya nyinshi hano hanze zituje zicecetse zikora ibintu byazo mu buryo bucecetse urumva ubu mu kinyarwanda hari umugani waciye ngo bivura ihoze niryo ryotsinzwe nabwo sinkuvuge yuko abo ngabo bari shaka nabo batari bo nibyo muri bantu bose mu byiciro byose agihari ari ku judging umuntu ari kumuzi neza ntukajudging umuntu kubera ko utamuzi ugende kuri appearance neserayira ubwo no kuvuga wowe wabihisemo juste kugira ngo ukure icyo kintu cyuko abantu bakwita oya sinayo main purpose nuko nari nasezeranyije abantu yuko ugomba kwereza party 2 iki kintu muri party 1 mubyibuke muri party 1 mubyibuke ko tuzaba ha party 2 sinjya nkunda kujyamo abantu mwenda shemo aha nehe turi okay mama ntabwo uri mu rugo rwawe rwiza mva ntumeze neza nufite ubuzima shimira imana pfe nabirase mbivuge ndashimira imana n'abantu bati bivuge ndabyo bivuge felicitations ufite icyo atoramo yagitoye oya rahira bibabwiye sibyo tala nizere ko uzazana igitoki n'isake sibyo nzakuzanira iki igitoki n'isake kandi ugomba abantu bari kugenda tujya tubara kubivugaho bino bintu rahira felicitations thank you rahira aritegura iki umu bebe nukuri mbishimira imana petit bubeke kubera ko iki nacyo ni ikintu navuga ko ari nk'ubuhamya kuko we tried so many times twaragerageje muri icyo gihe gishize byari byaranze sinzi impamvu kandi umubebe muto afite imyaka ingahe 7 byari byaranze ariko buri kintu cyose kigira time yacyo kigira igihe cyacyo ngira ngo ni igihe cy'imana kiba kigeze ikintu cyose kigira niba ndi kuvuga iki nicyo gihe cyacu iki Imana yari yarabitegetse ko ariko bigomba kuba eh so niyo mpamvu nanavuga ko muri main purpose nabwo yo gutanga ipati 2 nayo ni umugambi w'Imana kuko hari ibihe byinshi nagize byo kuba nabivugaho ariko sinabivuzeho kuba renda nabyo mbivuzeho ubu
ntabwo icyagiye cy'Imana. Na ndakwishimiye cyane ntabwo ushaka kubyumva. Ndakwishimiye cyane nimba warabigerageje bikaba nyine bitari byaragiye byanga hanyuma nyuma y'igihe runaka ukujya kubona ukabona ibintu biremeye. Kuko ngiye n'ubushize nawe nagusanze ntabwo ari hano. Biremeye ibintu byose byaremeye. Byose byaciyemo. Urumva se gutamba mutima uko Imana kumenya wumvise bese. Nshimira Imana pe. Barumbwire. Urumva warumeze nka bimeze nka ari nkaho ugiye kubivuga. Narabyitiye. Oya wabagiriye hehe? Mu rugo. Wari uri hano mu rugo. Narabyikoreye. Ndatitira. Nduvaga. Nyine nduvaga ari ibintu simbizi. Urumva ibintu bimaze igihe kandi ugerageza. Naratitiye pe sinkubeshye. Yaratitiye numva binteye ubwoba. Bo ntabwo natikiye kwera ko ari ikindi kibazo. Ni kwa kundi ugira ibyishimo ariko bikaza mu buryo bw'ubwoba. Ndatitira none nkajya mfata ntuza namuzaniye ndi gutitira wabaye iki? Ni ukuvuga ngo nanjye I was so excited. Utujya vuba ndamubwira. Ndamweretse ndamwereka ati kabaye. Yesa kugira ngo iki ndikwibaza umuntu wari utegereje bene ako kageni nyine noneho akajya kubona akabona finally iyo umuntu amaze igihe hari ikintu kiba kikaba nka mirako kikaba nk'igitangaza icyo kintu rero kibaye nk'igitangaza hari igihe umuntu nawe abanza akamera nk'ufashwe n'amashanyarazi hari igihe umuntu atunguruka ukabona ko atunguwe nyine yaratunguwe ndabibona ko atunguwe nawe bwa bwoba nagize bwo gutitira nawe mbona akajya seka agaseka amarira yivanze n'amarira n'ibyitwenge bikivanga n'ama mbese ibintu bivangavanze Imana ikomeze ihabe amen kuko niyo nkuru niyo izi byose n'izi mpamvu ibyo byose biba byabaye ariko bavandimwe rwose tujye tubana mu mahoro tujye tubana n'abantu ijambo ry'Imana yavuga ngo tubane n'abantu bose amahoro rero sinzi impamvu abantu hano usanga mu gihe wowe uri kurwana no guhisha amabanga ya mugenzi wawe haba hari uri kurwana no guhimba ahubwo ibinyoma bitanabaye kugira ngo agusenye ariko still Imana irabikora ikadukiza abo babisha n'ukuri yego ya Raila ndakwishimiye cyane nizere ko n'abantu bakunda Raila mwishimye umva felicitations nzibone mumubwira congratulations nyine mumwishimire mumwereke ko mwamuryoherewe Raila ndakwishimiye cyane ibintu byose byiza bikomeze bikubeho bikomeze wakomeze waguke kandi nacana yakomeze yaguke sibyo urakoze cyane nkorere ni Raila Wizzy Show mugende mukore subscribe uyivugire bongere bumve neza ndibuze no kwipiningaho kugira ngo abantu barebe ya part 1 barebe nyine ubuzima bwa mbere urumva twabivuzemo nyine tunyura hejuru kwera yuko ikiganiro cyanyuzeho wenda ushobora ko utigeze ukibona ariko ni kimwe no mu biganiro cyanerebwe n'abantu benshi gishobora kuba aho ntabwo mperuka kukireba ariko cyari cyanerebwe n'abantu benshi bigeze mu bihumbi ijana bigeze mu bihumbi ijana hafi ijana pe cyarebwe yego ku cyarebwe uribaza ikiganiro abantu benshi batoraguyemo kariya kantu ko akabido kakaba karabagiriye akamaro urumva kitararebwe cyararebwe pe antuka rero buriya iki kiganiro mpamvu twa tugikozera kubera impamvu nyinshi cyane zitandukanye ariko imwe muzikomeye ni no kugira ngo abantu bumve yuko wowe uri muri ako gahinda ntabwo byarangiriye umuntu apfuye yaranazuka ntabwo umuntu apfa ni byiza ko dukora inkuru y'umuntu wababaye ntibwanyuze muri ubwo buzima wababaje ariko tukazanamenya nanone nyuma byaje kuza kugenda gute ibyo ndanifuza kuzagenda wenda tunabikora no ku bandi bantu twagiye tuganira abantu ubuzima bwagiye buhinduka kubera impamvu imwe ebyiri eshatu zitandukanye ku buryo nyine abantu bakubonyurira bashaka no kukubona n'uruseka birananezeza iyo hari wagize icyo agira uruhare agira ku buzima bwawe iyo hari umuntu ibintu nk'ibyo tuzagenda tubivanga nshimiye n'abantu muri kira kiganiro hano ikintu nari nkibagiwe kandi ari ingenzi cyane nshimiye abantu bampamagaye nshimiye abantu bambaye hafi pe sinkubeshye ibi bintu dutanga nk'ubuhamya nubwo hari abo mbona bavuga ko ngo bidakwiriye ntibikwiriye iyo ubitanze mu buryo butaboneye ariko iyo ubitanze mu buryo buboneye nk'urugero tuvuga urugero iki kiganiro ntanze ntabwo ninjiye mu bintu byinshi ariko icy'ingenzi ngomba kuvuga cyane afasha abantu nakivuze abantu rero nibige gutangaza ibintu muri ubwo buryo bareke kwinjira mu mishoro kubasesereza bikasesereza n'ababo ntacyo bitwaye hari abantu bamfashije pe
kandi ndabashimira cyane. God bless. Imana ibahe umugisha. Mwarakoze cyane gukunda rarira no kumufasha. Iyo umuntu aje aha ngaha se, iyo umuntu aje ababaye, nuko urabakeneye abantu. Biriya bintu inama za muntu. Ubukeneye inama ziva ku bandi bantu, ubukeneye bitege. Usiko hari igihe umuntu agera inama za kuva ntizigikora. Ukajya wumva nta n'ikintu ufite wibwira. Ukibura. Ukibura. Rero niyo mpamvu nyine umuntu yemeye kuvuga ikintu runaka abakeneye abantu. Uyu munsi rero turi mu mashimwe. Turi mu mashimwe ashaka. Turi hehe? Mashimwe. Mashimwe. Amashimwe aragerekeranye. Raira akriyarinze ibintu byose. Ntabwo ari ndaya afite umugabo. Atuzaniye inkuru nziza. Tujye kubona umwuzukuru. Atuzaniye inkuru nziza. Atuye ahantu heza. Yaraje I Kigali abanje gutura mu nzu y'ibihumbi 20. 20. None munsi turi muri etage. Ok mama. Sawa. Utandikaho titre. Tuzatitre ngo etage. Ziriya titre zimaze. Nasi urugira ngo ndandikaho etage. Uko turi muri etage uragira ngo ubizire. Oya. Iyo titre rwose. Iyo turi muri etage wituye. Etage twa oya impamvu etage twazituye mu cye tumaze twarazi hasi urumva eh twaziciye amazi ntabwo ari cyo giye cyo kuzirata rwose reka ntabwo biba ari question yo kuyirata ariko reka nkubwire oya bari ni question yo kwica abazimu buryo ariko bagomba no ariko wayifilimye kirirayo oya kirira abazimu bati yatwa ifilimye abazimu twabakandagiye cyangwa abazimu baracyahagaze turabica reka nkubwire kano kano twongeye karatuma batwara twica dore byatangiye neza ariko ntabije kwandira kurangira mu marira wanagogo bakurangira mu marira kuko ariko na achievement ni icyo ni kire nyamirambo nzakujyanayo tuzajya kuhabereka tuzajya kuhabereka uhantu uzajya kwatwa nukuri tuzajyayo kandi seriously tuzabikora tuzajyayo pe ubundi kiganiro kagomye kugisobanura nkaho hantu ndi kuhakompanya Oya tuzajye tuzabikora kuko biracyaza ntabwo birarangira biracyaza ibyibona ni tuzajye tujye kumena amazi kuri ka kantu kagenda gapfundikiye kose wakavuze akora kamubwira ira ubuje reka bakavuze nako cyangwa tukavuga se abazimu bahire rimwe cyangwa abazimu tubaye abazimu bazaza ejo bundi tuzakagenda njyewe ndagenda meze gushya nk'umwami kazi nicaye rahira tugende sibyo ako ari abazimu bashya ariko muraho ariko se reka nkubaze rahira 0788356691 nimba wifuza yuko ta business nkora mu ntezi imbere reka ngubwire cyakoze rahira uburyo uzamenya ubwenge kuko nshobora kusanga nena kubyibagira ndakwemeye ubu nubwa subira amashyaka business nkora mu ntezi imbere urumva imana ikomeze ishyiremo imigisha kandi buriya iyo ugize imbere iyo uteje imbere mugenzi wawe ni imana ndagushyigikira 0788356691 tubakore installation ku buntu hanyuma tukaguha garanti y'imyaka 3 ibikoresho bya ni systeme y'inyamerika y'iburayi 95% ni sora ni mirasire y'izuba hanyuma 5% ni amashanyarazi ako 5 rero bakongeye kuko ni systeme y'iburayi burayi murabizi ko hari igihe washo kumara igihe nta zuba iyo 5 rero ndumva mu Rwanda tutayikeneye kuko na 5 rahagije amazi ashobora gushyuha tugira klima nzima kugira kuri degree 85 ifite controller ushira uregera aho ushaka ku kuba ku mazi ushaka kogera temperature ushaka kogeraho izi watahita zacu zifite imiyaga nkuba biriya imirinda nkuba ikunda kubyitiranya zifite imirinda nkuba ku buryo iyo uri koga mu mvura inkuba ntishobora kugukubita wow yego installation ubuntu dufite umutekinisiye w'inzobere iyo mbere yuko tuguha product turabanza tukanagusura iwawe tukareba installation yawe tukaguha n'inama n'imbere sawa cyangwa atari sawa ibyo ntabwo tubikwishyuza rwose urumva na avantage wow muze guteza imbere njye marerezuma narangije wowe warashoshe ariko rwose abantu mwese umuntu nzajya amenya ubikeneye nzajya mpita mukohereza hanyuma kandi n'abadukurikiye muze kuza guteza imbere rahira sibyo ni byiza cyane kandi biraryoshye abantu muri hanze y'igihugu banze please desa 50 kugira ngo iyo nimero kuri WhatsApp ushobora kunyandikira ukambwira ati nyereka nkakwereka no hanze y'igihugu murahakorera
eh tujya tukora export ubu duhe sokohereza muri Egypt tujya tubyohereza iyo kuko ari tureke no kuba hanze y'igihugu hari n'abantu bari hanze y'igihugu ariko bafite ibikorwa mu Rwanda badiaspora benshi baba barubatse amazu mu Rwanda y'ubucuruzi nk'amazu y'ubucuruzi yo gukodesha cyangwa amapartoma abakeneye wotahita eh kandi wotahita imwe ishobora gusavinga ibyumba 10 ubwo urumva nimba ari naho abandi bubaka amapartoma y'ibyumba 2 n'ibibiri apartomenye wotahita imwe yazisavinga kandi kwaguha no kwishyura mu byiciro rwose byiciro bitatu aha ngayo nguko irayira ibibazo byanjye bibiri uhita ubisubiza wihuta mita unsezerera mu rugo rwawe mita ngusezerera kuri host visual unsezerera mu rugo rwawe yego okay watubwiye ngo wifuzaga umugabo ngo mukuru imana iguhereza umugisha uramubona imyaka washakaga niyo wabonye yego range muri range yayo yo muri 40 ushaka nibyo wavuze niyo wabyivugiye 45 uzamura kugera muri 50 kandi uri happy very okay icya kabiri mumaranye kingana iki from that time ubwo reka mbikarikire neza ntaza kwibeshya kambare ni ukwezi imyaka itatu irarenga irenga aho igihe gito ibinyitsi yose imyaka itatu irarenga irenze igihe gito wow okay hari ikindi kibazo urara ngo bakubaza ntacyo ntakindi ntakindi turashoje rero wakoze cyane kubana natwe wakoze kuduha umwanya urakoze kandi kumpereza part 2 wari waradusezeranyije urakoze ko twakoze ikiganiro cyiza cyane kandi ngiye nshimishijwe cyane naho ugeze urumva ibintu wanyuzemo ukongeramo ku myaka yawe mito y'uri umwana ariko uyu munsi ukaba uri umumama mwiza ushima Imana uri mu rugo rwe rwiza rwiyubashye ubuzima bwe bwarahindutse ibyo abatrayingaga byarakunze uyu munsi urimo kwitegura igihe bebe ni ibintu birenze urugero ni bimejeje cyane bishimishije cyane umuntu ari wese yakwishimira sibyo ndakwishimiye cyane Imana iguhe umugisha kandi ikomeze ikuzamura sibyo nta kindi cyo no kuri Laila wizisho banshyigikire nicyo kimubasabye imana ikomeze idufashe sibyo nukuri ndakozanira isake nubwo bwa mbere nzangiye sinabasha kuyifata mu rori he ndarengara sinabona kuyifata abyemeye kuri kamera nimutabibona kuri kamera muzamenye ko yambiye ubwo ikazi iri gukokoza inyuma yanjye koko mu izina rya Yesu bye mwakoze cyane kubana natwe imana ibarinde nzamuzanira igikoma ibyo nabyo tuzagira igihe cyabyo azatubwira sibyo Ndahira wakoze cyane Imana iguhe umugisha nanjye muri content kandi nawe nicyo banyarwanda njya mbona hari abantu bakiriteka kuri content z'abantu murambise manitiraga murabeho uratangiye njye nakubwira bye nyagasana barinde mukomeze mugire ibihe byiza bye bye nizere kutajya gufungurira imbwa nagira iryana ni gato oya bye bye bye.